Yego, ndamutwitiye. Ese byagenze gute nyine? Urumva, twebwe twamakinze sex, tumaze gukora sex, na bukeye mu gitondo ndamubwira: noneho nkeneye amafaranga, kuko twaraye dukoze sex, nkeneye amafaranga 5000 byo kugura ikinini. Ese wamwakaga amafaranga ye yakuguze? Ntabwo namwatse amafaranga y'uko twaryamanye. None se Namwatse wamwakaga- amafaranga yo kugira gute? Y'ikinini cyo kwica intanga. Hanyuma ambwira ko amafaranga atayafite. Amaze kumbwira ko amafaranga atayafite Ese ubu intanga zagira ikintu zigutwara? Umutwite se wabiki nk'uko umutwite n'ubundi? Hasi nkawe bate? Intanga za Yagose ntabwo zimeze nk'iz'aba, nta mwana uvamo. Yego, ubu mwatse amafaranga. Namwatse amafaranga yo kugura ikinini kigura 5000 kugira ngo kibashe kwica za ntanga. Ati nta mafaranga mfite. Atangira ahubwo kumbwira nabi, uriya mushenzi. Ni gute muzajya mufata za nyiramasibira nk'izi ngizi mukazizana kugira ngo zisebye umuntu? Uyu ni umukecuru, nta nubwo bamufashe ku ngufu. Ubwo ibyo ari byo byose, niba ibyo ari byo byose, mureke gukomeza no guharabika abantu. Buriya nibyo. Mu by'ukuri koko koko na Yago nawe yabagoreweho. Yego, ibyo ntabwo tubizi, ariko nanone mbaza ikibazo kimwe: ni gute izi nkecuru zizajya zijya kwirongoza, zikasama, zikamira, zatangira zikaza kwirirwa zibwejaguraho?